Muraho neza abakunzi bacu baradukurikiye umunsi ku munsi. Iki ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Ata tuje kosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Impamvu tuba tuje kosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, ibibazo biragaruka, nugerwaho uzabona ibibazo byose warabibonyeho. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose kizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda. Ujye urahita ukibonera ku gihe. Ushaka kode tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufatire kode aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda cyangwa se mudasobwa, twandike cyangwa duhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndizera ko wamaze gufata agakaramu, ndakeka ko wamaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutanye n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo mu byapa bikurikirana icyo cyerekana umuhanda udakomeza. Itegereze neza bino byapa bine dufite. Ese ni icyo cyerekana umuhanda udakomeza? Ese ni icyapa C rimwe gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'umutuku n'ibirango by'umweru? Ese ni icyapa E14 gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku? Ese ni icyapa C2A gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera nta kirango? Cyangwa ni icyapa B2A? N'ubundi hasi nibyo batubajije. A icyapa C rimwe, ndakeka ko icyapa C rimwe uri kukibona. B icyapa E14 ndakeka ko uri kukibona. C icyapa C2A ndakeka ko uri kukibona. D icyapa B2A ndakeka ko nacyo uri kukibona. Hano urabona iso kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso kuri amaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo kuri nta kindi ni B icyapa E14. Kino cyapa E14 gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku. Kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Kikaba kigaragaza ko umuhanda giteye mu ntangiriro udakomeza, kugira ngo utazaba uri kugenda mu muhanda ukabona undushamikiye ku uri mugahita uvuga ati mbonye inzira y'ubusamo, wagera imbere ukabura umuhanda. Bagishyiraho rero kugira bakubure hakiri kare ko inzira giteye mu ntangiriro idakomeza. Ndakeka ko waramusitamo B. Ndizera ko waramusikandika ku papuro. Tari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamini akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikiye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Mu ntera ingana iki? A metero 100, B metero 50, C metero 40, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni C muri metero 40. Iyo yavuze ngo nijoro igihe ijuru rikeye, hari abantu benshi bahita bajya ngo ni 11:45 bugiye gucya. Oya, birashoboka ko ari na saa 6 z'ijoro, ariko mu kirere nta gicu kibuditse kirimo, nibyo bita ngo ni nijoro igihe ijuru rikeye. Amatara yo kubisikana abagomba kumurika muri metero 40. Amatara ndanga cyerekezo ari byo mwita ibinyoteri muri metero 150. Amatara ndanga burumbarare muri metero 200 nibura. Ngiye kubategurira amasomo ku matara no kubipimo. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ninashyiraho uzahita uyabonera ku gihe. Ari kuri hafi gukora wanyandikira kuri WhatsApp nimero nazibahaye. Ntabwo mba nabura ibyagufasha gutegura ikizamini neza. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindwa ibyanditswe bireba nyiri karita cyangwa biranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu baruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Hano ibisubizo bine badahitamo kimwe. A mu mezi 2, B mu kwezi kumwe, C mu minsi 15, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo.
ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro hazo cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ko batubwiye ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, icyakagombye kuba igisubizo cyanya cyo ni ikihe? Nuko bikorwa mu minsi 8. Hano hari iminsi 8 ubonyemo oya, niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko nikiramuka kije mu kizamini wakora mu kanya bakubwiye ngo mu minsi 8 uhita ugihitamo, nicyo kiraba ari igisubizo cyanyacyo. Ikibazo cya kane kikabaza ngo amatara ndangambere n'aya ndanga nyuma y'imodoka zitarengeje metero 6 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara akurikira iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda. Bishobora gusimburwa n'aya matara. Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. A, amatara magufi. B, amatara ndangaburumbarare. C, amatara yo guhagarara umwanya munini. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro hazo cyukuri nta kindi ni C, amatara yo guhagarara umwanya munini. N'ubundi mu kibazo ni nkaho baba babikubwiye, baba bakubwiye ngo iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda, rero bigomba kugaragazwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini kugira ngo abayobozi b'ibinyabiziga baza babisanga baze kubibona hakiri kare bitabateza ibyago. Ibyo byago harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu ugomba kwitonda. Waba uhagaritse ikinyabiziga cyawe ku muhanda kikagaragazwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini kugira ngo kidateza ibyago abandi bayobozi b'ibinyabiziga bari kuza babasanga. Ndakeka ko waramutamo C, ndizera ko waramutse kyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo buri modoka yenewe gutwara abantu ariko umubare wabo ntarenguka ba munsi ya 6 umuyobozi abariwemo igomba kugira imikandara yo kurinda ibyago igenewe aba bakurikira. Zino modoka zitwara abantu ariko ugasanga umubare wabo n'umuyobozi abariwemo ntabwo barenze 6, zibashobora kugira imikandara yo kurinda ibyago yagenewe aba bakurikira. Yagenewe bande? Hano hari ibisubizo bine baduhitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. A, umuyobozi. B, umugenzi wicaye ku ntebe y'imbere. C, ishobora no kugira imikandara ku zindi ntebe z'inyuma. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona iso cyukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro hazo cyukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Zira modoka mubona ko ziba zifite umukandara ukenewe umuyobozi, imodoka zose zirayigira. Umugenzi wicaye ku ntebe y'imbere ariko umwihariko wazo ziba zishobora no kugira imikandara ku zindi ntebe z'inyuma. Ndakeka ko waramutamo D, ndizera ko waramutse kyandika ku papuro. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe nuko ibihe bimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura bitagishoboka kubona neza muri metero 200 imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayobowe na mwarimu, iyo bagenda mu muhanda ku isonga akaba hari abantu barenze umwe bagaragazwa ku buryo bukurikira. Bitagishoboka kubona neza muri metero 200, wenda se ni igihe cy'izuba hari umucucu mwinshi cyangwa se ni igihe cy'imvura hari ibihu byinshi. Udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayobowe na mwarimu cyangwa udutsiko tw'imperekerane hari ukuntu baba bagomba kugaragazwa kugira ngo umuyobozi w'ikinyabiziga aze kubabona hakiri kare. Bagaragazwa ku buhe buryo? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. A, imbere ni itara ryera ritwariwe ku ruhande rw'ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'imbere hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. B, inyuma ni itara ry'umuhondo ritwariwe ku ruhande rw'ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri na B ikaba ari igisubizo cy'ukuri, aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri amaze kugihitamo,
ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku gapapuro, hari iso cy'ukuri nta kindi ni a, ni itara ryera ritwariwe ku ruhande rw'ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'imbere hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri, aba ari itara ryera imbere. Noneho inyuma bakoresha itara ritukura. Impamvu tutahisemo ko na B ari igisubizo cya nyacyo, kuri B bavuze ngo inyuma ni itara ry'umuhondo kandi inyuma bakoresha itara ritukura. Ubwo nujya mu kizamini wakora mu kanya ukabona bavuze ngo imbere ni itara ryera, B inyuma ni itara ritukura, urahita uhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo bya nyabyo. Niba bavuga ngo imbere ni itara bakavuga itara ritari umweru, inyuma ni itara ry'umutuku, urahitamo icyo kivuga ngo inyuma ni itara ry'umutuku. Ni ukuvuga ngo imbere aba ari itara ryera, inyuma aba ari itara ritukura. Ubwo icyo uzabona kiriho ibyo ngibyo mvuze azaba ari cyo uzahitamo. Hano kuri A bavuze ni imbere ni itara ryera, koko nibyo, ariko kuri B bavuze ngo inyuma ni itara ry'umuhondo kandi bakoresha inyuma itara ritukura. Niyo mpamvu turahitamo A gusa. Ndakeka ko waramusamo A, ndizera ko waramusikiyandika ku gapapuro. Utari wahisemo ndizera ko n'ikimuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo iki cyapa kivuga, icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, ntabwo ari uruziga, ntabwo ari mpande enye, umuzenguruko utukura w'ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba kivuga iki mu byapa byo ku mihanda? Aho imihanda ihurira. B inkomane yaho umuhanda umwe urasukira iburyo. C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro, hari iso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, kikaba kivuga ngo ifungana ry'umuhanda. Tegereze neza, umuhanda watangiye ari mugari ugeze imbere, rwaba uruhande rw'iburyo rwaba uruhande rw'ibumoso bigira uruhare mu ifungana ry'umuhanda, uzabyita ko ari ifungana ry'umuhanda. Iyo ari uruhande rw'iburyo rwagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda gusa babyita ngo ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo, rwaba ari urw'ibumoso bakabyita ko ari ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Hano urabona ko impande zombi zagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda, urahitamo ko ari ifungana ry'umuhanda. Hano rero nta hantu bigeze bavuga ngo ifungana ry'umuhanda, niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo, ariko ndizera ko nibaramuka kikwaje bashyizeho mongo ifungana ry'umuhanda urahita ugikora, kubera ko mbabivuzeho hakiri kare kugira ngo uhure nabyo bifiteho amakuru uhita ubikora. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikiye bigomba gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Ibihe binyabiziga? Ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange. B ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. C ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. D ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro, hari iso cy'ukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa mu biremezi 6. Ibinyabiziga bitwara abagenzi mu buryo bwa rusange, ibizi modoka tugendamo, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5, ndetse n'ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara, ibi dukoresha turi kubigisha gutwara, byose biba bigomba gukorerwa isuzumwa buri mezi 6. Kino kibazo bajya bakibaza bakavuga ngo ibinyabiziga bikurikiye bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka. Bakivuga buri mwaka uzahita uvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo, kuri D bazaba bashyizeho ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko waramusamo D, ndizera ko waramusikandika ku gapapuro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo nta tara na rimwe cyangwa utugarura muri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ntibikurikizwa ku yaye matara: A amatara kamenabihu, B amatara yo gusubira inyuma. C A na B ni ibisubizo by'ukuri, amatara kamenabihu n'amatara yo gusubira inyuma. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko izo kikuru amaze kugitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro, hazo kikuri nta kinini se. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibyo ntibikurikizwa ku matara kamenabihu no ku matara yo gusubira inyuma. Wari wahisemo A iba ari ikiso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B iba ari ikiso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri, ko mu kibazo cyacu badahemo ibisubizo bya nyabyo bibiri. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakwitondera iki mbere yuko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? Ugeze hariya kuri rompwe, uri umuyobozi w'ikinyabiziga, ese wakwitondera iki? Hano ibisubizo bine baduhahitamo kimwe. A, ibinyabiziga bituruka inyuma umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye. B, ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. C, ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibinyabiziga biturutse imbere umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko ikiso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro, hazo cy'ukuri nta kindi ni B. Ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Kubera iki? Kubera ko iyo tugeze hari abanyura bazengurutse twinjirira iburyo. Ibinyabiziga biri ibumoso bwawe biba byagutanze kwazenguruka, uba ugomba kubiha inzira rero bikabanza bikagenda ukabona gukomeza. Akenshi hakunda ko hari kiriya cyapa cyo gutanga inzira kikugira ngo tangiza ku binyabiziga biturutse ibumoso, ariko nutanakihabona uzamenye ko uba ugomba guhinzira ibinyabiziga biturutse ibumoso bwawe bitewe n'umuvuduko bifite n'intera hagati yawe nabyo. Ndakeka ko waramutamo B, ndizera ko waramutse kwandika ku gapapuro. Ukeneye kode mbwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, umbwire ubwoko bwa kode ukeneye nyigufatire aho waba urose mu gihugu. Ukeneye kwiga mudasobwa cyangwa se amategeko y'umuhanda, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubigufashemo. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ugenda inyuma y'ikinyabiziga gitwara abagenzi gihagaze gikuramo cyangwa gishyiramo abagenzi agomba. Uri umuyobozi w'ikinyabiziga, uri kugenda mu muhanda, uri kugenda inyuma ya yutongo zino modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange, kiri gukuramo abagenzi cyangwa se bakajyamo. Ese ugomba kwitwara ute? A, kukinyuraho ibumoso. B, gutegereza yihanganye. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, kukinyuraho ibumoso cyangwa ugategereza wihanganye. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, aho byo biba bishatse kuvuga ngo A ikaba atari ikiso cy'ukuri, B ikaba atari ikiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko ikiso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni A, kukinyuraho ibumoso. Ntabwo wagitegereza ahubwo ukinyuraho bikorewe ibumoso. Murabizi kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Icyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umukara. Kikaba gisobanura iki? Hano ibisubizo bine baduhahitamo kimwe. A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya bikaba ari ibisubizo by'ukuri, aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko ikiso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ese ninde uratambuka mbere? Haratambuka mbere ibinyabiziga biri guturuka aho we uri kujya. Urabizi uri mu muhanda uba uri kugendera mu ruhande rw'iburyo. Iburyo agafureshi gari kari mu mutuku, ubujijwe gutambuka mbere. Abaza bagusanga bari mu mukara, nibo bemerewe gutambuka mbere yawe. Niyo mpamvu hano
hano duhisemo B ivuga ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ibinyabiziga biri guturuka aho wowe uri kujya nibyo biratambuka mbere. Ndakeka ko waramutse uhitamo B, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Hari abantu babyitiranya na cya cyapa kivuga ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere ho ni wowe uba uratambuka mbere. Wowe uri iburyo ni wowe uba uratambuka mbere, kuko uratambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere yawe. Iyo bavuze ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka imbere aho ujya, aho wowe uri kujya, hatambuka mbere abaza bagusanga. Ndakeka ko waramutse uhitamo B, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Ubonye ibyapa biri kukugora, ushobora kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, urebe iriya video y'amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda nagukoreye, usoza kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakunanira. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'iki? A, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. B, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umweru. C, ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C, ishusho y'uruziga, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Cyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni. Urumva kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Kirango rero no ko gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kumenye ko biba bifite n'umuzenguruko utukura. Ndakeka ko waramutse C, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo ibyapa biburira bibereye kumenyesha umugenzi. Bibereye kumenyesha umugenzi ki? A, ko hari icyago. B, icyago kidasobanuye ukundi. C, imiterere y'icyago gitunguranye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Iso cyukuri nta kindi ni A, ko hari icyago. Ibyapa biburira bya bindi bafite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara, bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Haba hari utubuye dutaruka bakabikumenyesha hakiri kare ko hari amabuye ataruka mu muhanda. Yaba ari amabuye hanuka bakabikubwira hakiri kare. Haba hari umuyaga w'intambike bakabikubwira hakiri kare, bakuburira ikintu kitari cyaba. Bakabwira ko hari icyago kugira ngo umenye ingamba uri buze gufata kugira ngo nugera aho hantu hataguteza ibyago. Ndakeka ko waramutse uhitamo A, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe nuko ibintu bimeze bitagishoboka kubona muri metero 200, ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50 iyo bigenda mu nzira nyabagendwa bigaragazwa ku buryo bukurikira. Bigaragazwa kuwe buryo bitagishoboka kubona neza muri metero 200 ngo bitewe nuko ibihe bimeze. Ni igihe cy'imvura, hari ibihu byinshi, cyangwa se igihe cy'izuba, hari umucucu mwinshi. Bigaragazwa kubuye buryo, hitamo kimwe cy'ukuri. A, inyuma ni amatara abiri atukura. B, iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumba risa n'icunga rihishije cyangwa ry'umuhondo. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari iso cy'ukuri na B ikaba ari iso cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Inyuma ni amatara abiri atukura, ariko iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumbarare risa n'icunga rishije, cyangwa se itara ndangaburumbarare risa umuhondo. Ndakeka ko waramutse C, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Turabahisemo, ndizera ko ni cyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo amatara maremare y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe
125. Mu yihe ntera? A metero 100, B metero 75, C metero 25, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B muri metero 75. Amatara maremare amurika muri metero 100, ubusanzwe amurika muri metero 100, ariko kwa bino binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera ku santimetero kibe 125 abagomba kumurika muri metero 75. Ndizera ko waramusamo B, ndizera ko waramuskandika ku papuro. Turabahisemo ndiza ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo birabujwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri cyangwa velomoteri ibi bikurikira. Ibihe biba bibujijwe? A imitako, B ibintu bifite imigongo cyangwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi. C A na B ni ibisubizo by'ukuri. A imitako na B ibintu bifite imigongo cyangwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri C. Mugiye kuri direct tugira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Biba bishobora kongeraho imitako n'ibintu bifite imigongo cyangwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi. Niho watwara ikinyabiziga hari ibintu by'ibisanduku biragenda biri kubangamira ibigende isanzwe ibindi binyabiziga, biba bibujijwe kubyongera ku kinyabiziga cyawe. Ndakeka ko waramusamo C, ndizera ko waramuskandika ku papuro. Turabahisemo ndiza ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo birabujijwe guhagarara kanya kanini aha kurikira. Murabizi hari igihe ikinyabiziga gihagaze ahantu ijoro ryose cyangwa amanywa yose, ariko biba bibujijwe guhagarika ikinyabiziga cya mwanya munini aha kurikira. Hehe? A mu duhanda tw'abanyamagare, B mu duhanda twagenewe velomoteri. C A na B ni ibisubizo by'ukuri. Mu duhanda tw'abanyamagare no mu duhanda twagenewe velomoteri bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri C. Mugiye kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Urumozo w'ikinyabiziga ubujijwe guhagarika ikinyabiziga cya mwanya munini mu duhanda tw'abanyamagare no mu duhanda twagenewe velomoteri. Ndizera ko waramusamo C, ndizera ko waramuskandika ku papuro. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande 3 umuzenguruko utukura buso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A akazamuko gashinze cyane, B umuyaga w'intambike, C uruhererekane rw'amakoni, D umuhanda unyerera. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cy'ukuri nta kindi ni D umuhanda unyerera. Urabona ko ino modoka iri kwandika 8, kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, bafite ishusho ya mpande 3 umuzenguruko utukura buso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba kigaragaza ko ugiye kugera ku muhanda unyerera. Ukibuka ko ibyapa biburira bishyirwa hagati ya metero 150 kugeza kuri metero 200 y'ahantu habyerekana. Buriya kugira ngo ugere kuri uyu muhanda unyerera, mu icyo gice cy'umuhanda unyerera cyaguteza icyabwo, uramaze ugende hagati ya metero 150 kugeza kuri metero 200 ubone kuhagera. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma cyabajwe mu kino kizamini cy'uyu munsi kirabaza ngo iyo harimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka ikurikira. Iye myaka? A imyaka 10, B imyaka 12, C imyaka 7, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro, hano iso cyukuri nta kindi ni B. Imyaka 12, iyo harimo indi myanya biba bibujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka 12 kuzamura, kubera ko hari imyaka umwana ageramo agakubagana ku buryo budasanzwe. Rero umwana udafite imyaka 12 kuzamura ntabwo aba yemerewe kwicara ku iriya ntebe yegeranye n'iy'umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Ndizera ko kino kizamini dukosoranye hari ikintu kigufashije, kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo agenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe na biriya bibazo nkunda gupostinga bari gukunda kuza mu kizamini. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, utubwire ubwoko bwa kode ukeneye tuyigufatire aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, ukeneye kwiga mudasobwa turi kumwe, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626. ibyo byose tubibafashemo. Ndabakunda cyane, Imana ibamugisha, mugire ibihe byiza, abari hafi gukora amahirwe masa.